Nshuti muduteza amatwi bakunzi ba radio rumuri namwe basomyi ba RFSP info muri aka kanya turi kumwe n'umunyamabanga nshinga bikorwa wa IDPA ni initiative pour le dialogue et la paix en Afrique ni Jean-Claude Nkubito tugwaye ikaze turagusuhuje urakomeye uri mu gihugu cy'Ububiligi murakoze mu kumpa ikaze nanjye ndabasuhuje ndasuhuza n'ababumva muri aka kanya ya dutangira rero ko tukiri muri bibihe bidasanzwe by'icyorezo cya COVID-19 tuzi ko ngo duheruka kuganira mwari mufite ibikorwa byinshi by'umwihariko muri Afrika aho ntibyaba byarahagaritswe n'iki cyago dore ko hari ibikorwa byinshi nyine byagiye bikorwa mu nkokora n'iki cyorezo hari ibikorwa bya bitugora hagamunde muri Cameroon iragoranye kubera ko bisaba kujyayo no kubonana n'abantu muri Central Africa nta kibazo ubona ko ushobora no kubikorera kure ibindi bihugu byo biragoye ko bisaba ko umuntu ajyayo urumva hari aho ibikorwa bimwe na bimwe byari bifite aho bigeze bikorwa kandi bifite n'indi miryango myinshi cyane yenda tubinabifatanyamo aho ugasanga niba wafatanyaga yenda n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ririyo ryo ntiryavuye umuntu arashobora gukomeza gukora nta kibazo ariko hari naho usanga bigoranye nko mu bihugu bimwe na bimwe nyine bisaba ko umuntu agomba gutega indege akajyayo murabizi ko ikirere kimaze igihe gifunze kandi ubu bavuga ngo cyarafunguwe hari ibibuga bimwe na bimwe mpuzamahanga bifunze ntabwo nababeshya ko ubuzima bworoheye abakora akazi gasaba guhura n'abantu kuganira nabo haba na hano mu biro umuntu agomba gutumira umuntu akamusanga haba naho ngaho ugomba kumusanga kuko byose bisaba ko hagira urugendo ruba kandi hagomba kubahirizwa amabwiriza yasabwe n'umuryango w'abibumbye ushinzwe ubuzima ibikorwa byanyu bitangira iyo mubona hari ahantu hari amakimbirane yayandi yeruye cyangwa naho mubona hari umwuka ututumba nabyo bishobora kuganisha ahantu nkaho hamakimbirane no gushyamirana bishobora kuvamo n'intambara cyangwa ibikorwa by'ubugizi bwa nabi nabwo mushobora kuba mwakwinjira mu bikorwa bisa no gukumira mugira ngo murebe icyo mwakora ngo ibyo bintu biba bitagera habi ubundi biterwa nabwo n'inzira umuntu aba yafashe bitewe nuko buri kiba nta bibazo ibibazo ntibisa burya buri gihugu kigira umwihariko wacyo buri karere kakagira umwihariko wako hari aho ushobora gusanga intambara zishingiye ku kubura amazi ugasanga ntago ari ikibazo cy'abantu hagati yabo ariko ugasanga ni igihugu kidafite amazi kubera ko leta itashyize nk'amafaranga ya ngombwa icyo gihe icyo kibazo gikurikira nk'ikibazo cy'amazi nyine y'amazi abonetse abantu bashora ingamiya zabo cyangwa inka zabo ibyatsi bikamera ubuzima bugahinduka hari ibibazo bya politiki cyangwa se ibibazo by'impunzi hari n'ibibazo biterwa cyane cyane n'uburyo abantu batumvikana bitewe n'amateka yabo ariko hari n'ibiterwa natwe abanyamakuru kuko mu by'ukuri n'ubwo bwose byose mbikora ntabwo nakwirengagiza ko igihe cyose nagikoze ndi umunyamakuru nk'uko nange muri abanyamakuru hari ibibazo biterwa n'uko abantu baganira nabi abanyamakuru bagateranya abantu abategetsi bagateranya abantu ugasanga inzangano zaratutumbye intambara zikaza mu by'ukuri zikuruwe n'izo nzangano hari intambara zishobora gukurura inzangano ariko n'inzangano ubwazi zisanzwe zishobora gutuma n'intambara iba rero niyo mpamvu nk'uko bivuga ko dukunda gukura mu ibanga ubundi buryo batangiye kuvuga ngo kanaka kari mu mishyikirano wabibavangiye ntabwo ari byiza kubivuga urabikora urabafasha uko ushoboye ugashyiramo umuganda wawe n'undi agashyiramo wowe ibyo by'imikirano bikazagaragara ari uko abantu bahuriye ahantu mu nama rimwe hari n'imikirano iba rwose mu ibanga rero hari ibihugu hari aho koko tugerageza mu bushobozi dufite kwegera abantu kugira ngo tuvuge tuti ibi bibazo biri aha ngaha nyaboneka bishobora kuzabyara intambara ushobora kwegera abategetsi ushobora no kwegera n'inzego z'itangazamakuru kuko hari ibihugu ubona ko itangazamakuru rikorwa nabi rigatera impungenge zishobora gutera intambara ariko Jean-Claude Nkubito uri kwi aho ngaho rwose n'ubwa kabiri ukomoza ku bijyanye n'itangazamakuru ibijyanye n'amakimbirane ndetse n'intambara n'indi midugararo yo ikunze kugaragara mu bihugu byo muri Afurika ushyize ku ijanisha ibyo umuntu yasa nkaho agiye kwegeka nka nyirabayazana ku itangazamakuru ubundi muri rusange sinzi niba wa bona kwijanisha ibirenze
kabiri birenze rimwe kabiri wabibona wa koko ubundi bintu ntago biterwa na politike mbi ikorwa na n'abanyapolitike nyine bo nyirango urabivuga nk'umunyamakuru biranazekeje kuko iyo byegere niwe uhita ubona uruhare rwa gucyo twakwita communication ihererekanya makuru muri ibyo bibazo burya ururimi rwoshywa n'urundi ni n'urusaku rw'imbunda rwoshywa n'urundi njoro kubwira ko nubwo ubiha kabiri kwijana umwaka ushize kwa urabona ko nibi bihe bya covid byatumye tugomba gukora ama sondage ngira ngo ubushakashatsi itangaza makuru rifite umwanya wa 30 rufite 35% kwijana mu makimbirane abaho cyane cyane muri Afrika iyo 35% kwijana n'uruhare rw'itangaza makuru kubijyanye no kuba nyirabayazana cyangwa mu guteza ubukana mu makimbirane yabayeho bo mu byukuri nubwo bwose ndabizi ko kuvuga n'itangazamakuru ribwira kwitangazamakuru rikora amakosa biragoye ariko kugeza ubu ngubu biragoye ibibwira birakomeye kuko ngira ngo ubushize ubwo bazaga hari umushinga witwa Media for Peace umushinga w'itangazamakuru ry'amahoro tunatindaho cyane ubona ko tunaho umwanya munini umwanya w'itangazamakuru mu makimbirane ubu ngubu n'ahandi buzuza mu bihugu biri mu majyambere ugeze kuri 35% kujyana hejuru ariko nko muri Afrika yo hagati ubwo ndavuga hariya biri abihugu mwe na bimwe ukizemo n'u Rwanda n'u Burundi ndetse na Uganda na Tanzania yewe muri kariya karere itangazamakuru n'amagambo y'abanyapolitiki twitwita itangazamakuru kuko ntiyamenyekana adashyizwe mu itangazamakuru afite 35% mu bibazo mu guteza amakimbirane no kuyakomeza ni byinshi cyane ntabwo abantu babitindaho ariko nanzenda kuguhingiro kugira ngo ntagire abo nkomereta mwaka kanya kubera ko ngira ngo sibyo twanateganyije ariko ugerageze nawe uri umunyamakuru urebe itangazamakuru kuri urebe n'aya matangazamakuru kuri za YouTube kuri internet urebe ibikomere bamaze gutera ubu ngubu urahita ubona ko niyo 35% nakubwiraga ari nkeya ugiranyije n'ibintu bivugwa ntabwo abantu babitekereza ariko ni ibintu bikomeye kuko bareba umutegetsi wa leta perezida kanaka ngo avuga nayo ngo akanga abantu avuga nabi se hanyuma bikagerwa abaturage bikabageraho bite bibageraho bakurikijwe iradiyo runaka bibageraho hakurikijwe inyamakuru bibageraho hakurikijwe interineti none se ugira ngo ukere ubwami mu Rwanda amabwiriza y'ubwami yageraga ku baturage hashize igihe kingana iki yenda bwari bubi kurenza nuko abantu bavuga yenda bwari na bwiza kurenza ukuntu abantu bavuga ariko ntabwo washobora kubimenya kuko byasabaga ko haboneka umuntu ugenda buvuza ugera mu karere runaka akajya kubibabwira itangazamakuru ngo ni ikibazo birikira igisubizo nicyo kibazo tugomba kurusubiza umwanya wacu kuduha ingero zo muri iki gihe aho umuntu cyangwa abantu bagiye babona yuko koko itangazamakuru ryatandukira rikaba ryateza ari ryo ryabanyirabayazana y'amakimbirane hari aho nienda nanze gutanga ingero ku bushake ariko nk'ubu ngubu nk'amakimbirane yo mu karere ko mu bihugu urabona Uganda n'u Rwanda byumvikana mu iminsi Uburundi n'u Rwanda mu iminsi byongera ngo hari ibiri gukorwa tudafitemo uruhare ariko hari turabimenya kubera ko amakuru turayamenya kubera ko abantu bayerekanye amakuru hagati yabo hagati y'Uburundi n'u Rwanda hari ibiri kugeragezwa gukorwa kugira ngo bongere bumvikane ariko itangaza amakuru riri bitoba cyane kandi ngira ngo nanabamenyeshe ko keshi na keshi twibwira ko ari abategetsi bakoresha biriya binyamakuru ntabwo ari byo ntabwo buri gihe ari bo ahubwo abategetsi iyo babona itangazamakuru ryavuze ibintu ntibigire ingaruka mbi babigira ibyabo ariko itangazamakuru uko bimeze ubu ngubu urebye inyamakuru byo mu Rwanda ni Burundi buriya hari ukuntu nabo hari uko bakozamo bakatsa umuriro i Bugande ntabwo bikabije buryo itangazamakuru ry'i Bugande rifite ukuntu riteye imbere ukuntu ku buryo ibibazo by'ibihugu bagerageza kubiha agaciro kabyo ntiba ariko ngira ngo ni na politiki y'igihugu imeze ariko nk'ibibazo nko mu karere k'ibiyaga bigari cyane mu Rwanda hagati y'u Rwanda n'u Burundi hagati y'u Burundi na u Rwanda na Uganda itangazamakuru ryatumye nibyari bibi birushaho kuba bibi nibyari byiza birushaho kuba bibi ku buryo rero utavuga ngo nta ruhare bibifitemo abategetsi bafite ibyo bavuga ariko mu iyi minsi gutangazamakuru rikora biteye agahinda
none ibinyamakuru nk'ibyo ubutanzeho urugero iyo bibikoze rimwe kabiri gatatu kandi abantu babibona nk'ibinyamakuru birimo kwaha kw'izo mpande zose z'ubutegetsi iyo bikomeje gutyo abategetsi ntibagira icyo babikoraho si uko nabo babyumva gutyo babishyigikiye gutyo numbaza umurongo wa IDPA kuri icyo kibazo ndawugusubiza uko ukuri ntumbaze nk'umunyamakuru ko ufite ukuntu nabibona ariko IDPA ifata ko bari abategetsi batabazi ikitangazamakuru imaze kubera ko nta n'amahugurwa ahagije bafite ku mikorere y'itangazamakuru ku buryo twibwira ko tubahuguye ku buryo bw'itangazamakuru ryagira icyo rimarira abaturage twibwira ko babimenya bakazajya banarifasha kubateza imbere kugira ngo zibari basubize inyuma nawe numbaza nk'umunyamakuru ndi imyoza kuko ndavuga nti ibintu niko bigenda ariko nkanasubira inyuma ngasanga bari abagenzi banjye bashobora kuba nabo badafite amahugurwa ahagije gusa ikibazo mfite muri iki gihe nuko mu gihe nk'umubi mu mwaka w'ibihumbi bibiri ubwo nari yoboraga Maison de la Presse twirirwaga dusaba abantu ngo badufashe yajya ishuri ry'itangazamakuru twibwiraga ko ibyo twabonye tutazabibona mu Rwanda ariko ubu ngubu ko itangazamakuru rikora uyu munsi urabona ko n'amahugurwa yahawe abantu n'amashuri banize cyangwa se ababyize ntibabikora cyangwa se ababyize barabikora nabi ariko hari ikibazo gikomeye giteye n'impungenge gituma ubu ngubu tugize Imana ibintu bikava mu nzira umuntu yagerageza akegera abategetsi bahariya mu Rwanda na hariya Burundi Burundi ho ntibinagoranye cyane kuko bo burya baba banafungura n'amarembo kugira ngo itangazamakuru ryigishwe uretse ko nabo hari ibibazo byabaye iminsi ishize mu 2015 bigatuma ibintu bisubira inyuma ariko nuko ubegera tukabwira ko dukeneye ko riya tangazamakuru ryigishwe rikongera rigatera imbere rigafata intera ryari rigezeho rikegera imbere abantu bakareka kwandika ibyifuzo bakandika ibyabaye abantu bakareka kuvuga kuri radio ibyifuzo bakavuga ibyabaye kandi bakabiha agaciro ku buryo n'umuturage ubyakira abigiramo inyungu akazi k'umunyamakuru no gutanga amakuru no kwigisha kugeza uburo mwiyi minsi mu Rwanda icyo kintu mwiyi minsi kirabuze muri Kongo kirabuze murabona ibintu barateranya ku turere hari amagambo menshi cyane atereranya Rwanda na Kongo ateranya abaturage b'abanyekongo ubwabo i Burundi naho nubwo bigenda bigabanuka mwiyi minsi ariko nanone haracyari ibyo umuntu yagomba gukora gusa iyo bemeye bo barashe nko kuri urwo rugero warufashe rwa Kongo suko ibyo binyamakuru bivuga cyangwa bikandika bihereye ku myifatire n'ibikorwa by'abategetsi ntabwo giye ariko nabibona ubundi uhereye ku bikorwa by'abategetsi uvuga ibyo bakoze aho babikoreye igihe babikoreye n'ingaruka zabyo ariko ntutangira kuvuga ko umutegetsi afite uruhara umugore warwaye ibyo bitangiye kuzamo ubutangiye gutoteza abantu muri Kongo rero mu iki gihe itangazamakuru dufite uko rikora ntabwo mu by'ukuri rikora itangazamakuru rigaragaza ibibazo bihari ngo bishakire ku muti ahubwo urasanga bashaka ukuntu ibibazo byanabaho kugira ngo bikomere bihanganisha abantu ibyo nabyo ni ibintu byo kwamaganwa ariko ntabwo ari ukwamagana nkatwe twumva ibyiza ari uko twakwegera ayo itangazamakuru umuntu akavugana nabyo agahamagurwa abanyamakuru babo kandi akabaha umurongo muzima kuko bafite ubwenge buhagije bwatuma babyumva tutakwirengagiza ko hari ibinyamakuru binafite uruhare mu kugira ngo n'ibibazo biriho nyine bikemurwe kandi babarize n'abaturage icyo ngicyo ngira ngo twadukabije tutavuze yuko nacyo kiriho bo ni byiza cyane ntabwo natwe dufite ikaramu itukura yo kwirirwa dukosora abantu hari abantu bakora neza ariko ikibazo gihari ni uko uzabibona umwenda w'umweru iyo hajemo akantu gato k'akazinga abantu ntibongera kubona umweru w'umwenda babona ikizinga kirimo ikibazo ni uko icyo kizinga gihinduka kigatera ibibazo bikomeye ariko nko muri iki gihe ndabikubwira nko mu bihugu byo mu Burundi mu Rwanda muri Congo na Uganda nk'uko nabikubwiye mu Buganda ntabwo bikabije ndetse ni Burundi bitangiye kugabanuka hari ikibazo tugomba kugerageza guhagurukira gukemura kandi abategetsi nibo bonyine bazadufasha kugikemura kandi nibwira ko banadufasha kuko babifite inyungu itangazamakuru rikora neza ryubaka igihugu kuko na uwo muntu wabajije icyo abategetsi bakora ubu ngubu kugira ngo ibihugu bibane neza ntabwo aba barijije abategetsi gusa burya abariza abaturage bariya abaturage barakundana barahahirana ugiye Igoma ugisenye ukajya hariya mu Bugarama ukajya hariya za Kibungo nayo yose abantu barakeneranye si no kuvuga ngo ni ukuvuga ngo barakeneranye burya bafite n'ukuntu banashakanye bafitanye buri wese afite umwenda hakurya no hakuno dukeneye itangazamakuru ribona ku gihugu cy'u Rwanda Burundi n'u Rwanda Tanzania n'u Rwanda gutyo ni uko bimeze itangazamakuru rigomba gukora akazi karyo noneho umusemburo waryo ugatuma abaturage bakundana hagati yabo abategetsi burya bakurikira abaturage
ntago bategetse bazabona abaturage bakundanye ngo barangize bagiye kubatiranya bikundi. Nubwo nabo bashobora gutuma abaturage bakundana ariko bazakoresha itangazamakuru kugira ngo babigereho. Wari watanze ingero zaho mumaze igihe kinini muri mu bikorwa, watanze urugero rwa Central Africa, rwa Cameroon, ntangira ngo ntago ibyo bihugu byonyine hari n'ahandi, ariko noneho uwakumva akumva nyine umunyamabanga nshingabikorwa wa IDPA initiative pour le dialogue et la paix en Afrique, noneho akumva yuko unakomoka muri kariya karere k'ibiyaga bigari, yavuga ati se wamutubarije niba muri kariya karere iryo shyirahamwe riri muri ibyo bikorwa byafasha abantu kumva ko inzira y'ibiganiro n'inzira y'amahoro iruta izindi zose, wamutubarije niba banagana akajisho bakagira n'ibikorwa bakora muri kariya karere, ese barabona ko naho bikwiye, ko naho bikenewe, mubona bikenewe, hari icyo muhateganyiriza? Ngira ngo ntabwo unkundire singira icyo mbivugaho kinini. Bidavuze ko ntacyo nshaka, ntacyo twifuza gukora cyangwa se twanakora, ahubwo kubera ko hari ibintu bimwe na bimwe umuntu aba akenera gukora tuje cyangwa se gukorana n'abagenzi be. Kuko aka kazi ko gushakisha amahoro nta muntu ugakora wenyine, umuntu agakorana n'abandi bagakora, akagakorana n'amareta, akagakorana n'abandi bahungabanya amahoro, kuko nibo bafite intwaro mu ntoki. Rero bituma rimwe na rimwe umuntu agomba kugenda yigengesereye, bitamubatse ko dukora twihishe, ariko bivuze ko twubaha abantu dukorana nabo. Muri kariya karere rero nakubwiye ngo ikibazo kirazwi, ibibazo biragaragara, birahari, kandi nk'uko nabikubwiye ubushize, ntabwo twasanze imiryango mpuzamahanga ishyira amafaranga menshi cyane muri kariya karere ngo yo kubumbatira amahoro adahari. Nanze gutunga urutoki umuryango runaka, ariko iyo umuntu avuye ngo amaze imyaka 20 ngo abungabunga amahoro, ugasanga ayo mahoro ntahari muri iyo myaka 20, bibaza impamvu ahubwo atashyizeho iya mafaranga yo kugira ngo ayo mahoro aze. Niyo mpamvu twe tuvuga tuti ibyiza no gushaka ko ayo mahoro aza akazabumbatirwa nyuma. Hariho ibintu, hariho abantu bavugishwa, hari ibyo bihugu bikora muri kariya karere bifatanye n'ubutegetsi n'ubu, hari nabo bategetsi ubwabo bashobora no kuba banavugana n'imiryango dukorana cyangwa se na natwe, ntabwo abantu bicaye. Ariko kuticara tuvuga ni ukuvuga ngo ntabwo tuje gushyiraho ikaramu itukura ngo mwakoze ibi mwaratsinzwe, aho ni ukwereka abantu inyungu zabo muri ibyo byose kugira ngo baziharanire ku nyungu ku neza y'abaturage babo. Ntabwo nahubwira ngo nta gikorwa, ariko niba binakorwa nta wajya kukubwira ngo twabikoranye na kana ko kuko mubikora mwicaye ahantu hafunze, nta n'impamvu yo kujya kumutamaza ntacyo mwari mwageraho. Ubutegetsi ariko ubwo butegetsi bukagira abatavuga rumwe nabo, hari abari imbere mu gihugu, hari n'abari hanze mu buhungiro, mubona kuri mwebwe uwo mwuka wifashe ute? Ibibazo abanyarwanda badahwema kuvuga bibe byabonerwa umuti hatabaye yuko habaho ubushyamirane bwahitana abantu? Hariho yenda ibyifuzo by'uko abantu bakwicara bakaganira. Burya buri gihugu cyose kiba gifite amateka y'ukuntu ibintu byagiye bisimburana. Habayeho igihe byari bigoye kujya kubwira Leta y'u Rwanda ngo mwicare muganire n'abantu baregaga ko bakoze jenoside cyangwa se bari mu butegetsi barwanyije ukanabutsinda. Aha turumvikana. Nyuma yaho haza abagiye bakurikiraho buhoro buhoro, bari kubona bariya ba Ingabire bari mu Rwanda, kuko buriya nubwo wagira ko buriya Ingabire iri muri ni itsinda ry'abandi bantu bakurikira abababanjirije. Ubu hariho urundi rubyiruko wenda rushobora kuba runavuga rurimo n'abari banarwanaga rugenda rwiyongeramo, ariko ntekereza ko uko ibintu byari bimeze mu myaka 10 ishize nuko bimeze ubu ngubu, hashobora kuba hari n'amarembo yenda zanakinguka, ari naho ngira ngo imiryango imwe n'imwe mpuzamahanga igerageza gutangira gutekereza ikibazo no kwegera abantu kugira ngo bashobore gutekereza ukuntu baha agaciro buri bitekerezo bya buri wese, kugira ngo bashobore kunganirana maze batekereze ku Rwanda rw'ejo ruzaba rurimo buri muntu wese kandi yisanzuramo. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi rero nabo ni abantu bagomba kwegerwa bakabwirwa ko umutegetsi agirwa kwabwirwa. Hashobora kuba hariho ibikorwa bikorwa kugira ngo bavugane n'abategetsi bo mu Rwanda uyu munsi, kubaha icyizere ukabwira ko abo bantu babarwanya atari abanzi b'igihugu mbere ya byose,
ukanababwira ko nabo abantu barwanya cyangwa se batishimiye uko miyoborere imeze bafite n'abantu benshi cyane batekereza nk'abo mu gihugu icyo kikabaho ariko nabo abantu babarwanya nabo abantu batavuga rumwe n'ubutegetsi nabo bakiga kugira uburyo bwo kubwira leta leta igira kwibwirwa abategetsi bagira uko babwirwa ntago babujya kukarubana ngo batere n'amagambo kuko niba mushaka kubaka igihugu n'umuntu kimwe na kimwe mushaka kubaka igihugu kimwe mugatangira muri terena amagambo mamusuzugura abaturage muvuga ko mukorera ibyo rero nabyo ngira ngo hari isomo rya politiki rigomba kwigishwa haba bari hanze y'igihugu bashaka ko ibintu byahinduka haba n'abari mu gihugu abantu basaba na leta abantu basaba ko yafungura amarembo kugira ngo abantu bose biyumve nk'abana b'igihugu ibyo ni ibintu bigomba gukorwa bizafata akanya ariko ntabwo twavuga ngo nta gikorwa ariko none ntabwo bavuga ngo muze mwicare mu biganiro muganire kuki mugamije iki ibyo buri muntu wese agomba kwiga iryo somo nibyo ngira ngo abantu bagerageza gukora ariko nkuko nakubwiye nta bintu byinshi cyane nabitangaza kuko niba waganiye n'abantu kabiri mwamwiciranye ntabwo wajya kuvuga ngo twafashe umwanzuro nigeze kuganira n'umwe mu bayobozi ba PDP Imanzi n'umunyamabanga mukuru Jean Munyampeta tuganira ku bintu binyuranye aho tuza no kugera kuba hashize imyaka icumi president wa PDP Imanzi Deo Mushahidi arafunze hashize igihe kingana gutyo ntagari we munyapolitiki wenyine ufunze hari na ba docteur Niyitegeka n'abandi ariko yagezaho ntekerereza ukuntu Deo Mushahidi gize ubushake n'icyifuzo cyo kwandikira perezida wa Repubulika mu rwego rwo gusaba imbabazi nyuma yo kurangiza za nzira zose z'ubutabera ariko ngo ibarwa ntiyemererwa n'inzego za gereza kugira ngo ibe yagana mu biro bya perezida wa Repubulika ubundi ubwo mbikomojeho kugira ngo mbabaze kuko twavugaga iby'abanyapolitike nibura bafite aho binyagamburira gato cyangwa bashobora kuvugira ariko hari n'abanyapolitike bafunze mwebwe ibintu nk'ibyo nabyo mugerageza kuba mwabitekerezaho mwagira n'icyo mubikoraho bo ikintu dukora kugeza ubu ngubu ngira ngo nkuri kuri iyo dosiye ya Mushahidi n'abandi nk'abangahe ni ukuvuga ari imiryango ikurikirana ibintu by'amagereza abantu imfungwa za politiki bo bagakora ibishoboka byose batagamije guteza ubwega ahubwo bagamije gukora ku buryo nabo bafungwa bahabwa uburenganzira bwo gusaba imbabazi perezida wa Repubulika igihe bishoboka bahabwa uburenganzira bwo kuba bajuririra bafatiwe ibyo hari uburyo bikorwa nabwo mutuzo hari imiryango ibikoraho yo nakubwira ko yenda hari niyo tunavugana kenshi no ku madosiye amwe n'amwe ariko dutegereje nyine ibyo bizavamo ibisubizo bizavamo umuntu akaba yabona ko yabitangaza ariko hagize ikintu kibamo kuko iyo umuntu niba umuntu agiye kwandikira perezida wa Repubulika ukavuga ko ibaruwa yanditswe mbere y'uko inasohoka biba bipfuye ku kibazo cya Deo Mushahidi ho ni ibindi kuko byose byabaye mu ibanga ahubwo ibaruwa bayishyira ahantu bayishyira mu kabati barekera ngo ntiyagera kuri perezida wa Repubulika nk'ibyo ni ibintu bidasobanutse ukuntu umuyobozi wa gereza ahabwa ibaruwa kugira ngo asinye hasi ko isohotse akayibika muri tiruwari perezida wa Repubulika ntayibone umuntu asigara yibaza niba perezida wa Repubulika wanze ko ibaruwa imugeraho cyangwa ahubwo niba ari umuyobozi wa gereza wabaye wamushyize muri munyumvishirize ibyo ni ibintu umuntu akora akarebana n'abo bayobozi ba gereza akarebana n'abantu bashinzwe n'amagereza akareba icyakorwa ariko ibyo birakorwa ariko bikorwa n'imiryango ibishingwa ariko wenda umuntu akaba yagerageza kuyibwira kubera ko iyo muri imiryango nyine ishyira imbaraga mu kugerageza gukora ibintu by'amahoro mugira aho muhurira naho muganirira ya dusoza rero ikiganiro cyacu nibutsa abadukurikiye ko uri umunyamabanga nshingabikorwa wa IDPA Initiative pour le Dialogue et la Paix en Afrique n'umuryango ni ishyirahamwe riharanira ibikorwa byafasha abantu banyuranye harimo n'ibihugu hashobora kuba haba ubushyamirane amakimbirane kuba byakemurwa binyuze mu nzira y'ibiganiro n'amahoro by'umwihariko rero muri kara kurura mugabane wo muri Afurika ikibazo cya nyuma ngira ngo nkubaze ni icyo mukora kugira ngo abantu koko nk'uko n'ibyo zina ry'ishyirahamwe ryanyu rimeze babinjire mu nzira yo gukemura ibibazo hatabaye intambara impamvu mbivuga ni iki twumvise
imwe mu miryango ya politiki imitwe ya politiki itavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda ivuga ngo yanditse rimwe yandika kabiri yandikira ubutegetsi bukuru bw'igihugu isaba ko bagiraho bahurira bakicarana bakagira ibyo baganiraho kugira ngo ibintu bizakemuke hatabaye ko hameneka amaraso naho yaba n'umuntu n'umwe hanyuma bakavuga yuko batigeze babona n'igisubizo none mwebwe rero mubigenza mute kugira ngo hato ejo abantu batavuga ngo kubera ko basabye ibiganiro hanyuma ntibumvuga n'ubutegetsi buriho none bishoye mu zindi nzira mwe hari icyo mwamukora kugira ngo abantu baba bari ku butegetsi baba n'abashaka kububasimburaho bose babone ko inzira ariyo iyo ngiyo y'amahoro ko ariyo ya bose bagiramo inyungu mubigenza mute rero bonyira ngo usa n'uvuga uti mukora mute ngiye kuguha yenda uko bishushanyije ko tubigenza icyambere mugomba kumva ko twe dukorana n'inzego ziriho niba turi ubuseri umuntu wa mbere tuzavugana nawe na ambasade y'igihugu kuko tuzavugana nabo tubabwire ko tubona ko hari ikibazo kandi twifuza ko twakijya impaka ambasade ifite ibyo itubwira ngenda kugira mu bihugu byose twagera tugerageza gukoramo hanyuma bakaduha uwo twavugana nawe mu gihugu tukavugana nawe rimwe na rimwe akatwemerera yaba aje i Buruseli cyangwa se aje n'i Paris umuntu akamureba akaganira nawe rwose nyabyo akamubwira akamuha n'inyandiko z'ibyifuzo umuntu yumva yifuza ko abantu baganiraho hanyuma akazagira igihe akavugana n'abanyuru bwiti iyo bibaye ngombwa kuko n'ubu hari ubwo gushobora guha umuntu urangiza n'ikibazo bukanye ariko no ku rundi ruhande ukanavugana n'abo ngabo ku rundi ruhande abantu batishimiye imiyoborere runaka imeze nabo ukajyana nabo ubuhoro buhoro bakazagira igihe bahurira hagati noneho ukazagira igihe ubahuza nyuma ntabwo rero ntabwo tujya kubariga ubundi hari indi miryango ijya kubariga ngo babagarike imfashanyo iziya mfashanyo bahagarika nibyo ntibazihagarikira abategetsi bazihagarikira abaturage kuko nibo zigira akamaro nubwo ari make yabageraho ariko abageraho ni ukuvuga rero ngo twebwe icyo dukora cyangwa se abantu bakorana natwe icyo bakora ni ukwegera inzego ziriho kandi zemewe bakazereka uko gahunda tuyibona tukanungurana ibitekerezo dushobora kuyivugurura bitewe n'uko dusanze bo bakora kandi yenda hari n'intambwe bateye hanyuma tukajyana tugatera intambwe buhoro buhoro kugeza igihe tuzagera twahuriza abantu hamwe bakaganira hari aho byakunze nko mu bihugu bibiri byakunzemo nubwo bwose yenda kubishyira mu bikorwa bigira igihe bikagorana hari n'andi bidakunda umuntu akabihagarika ariko niyo nzira nta yindi n'inzego ziriho umuntu anyuramo akazamuka atera intambwe imwe imwe kugeza igihe agereye hejuru no ku rundi ruhande akazahuza abantu bakaganira nibyo rero n'ahandi tuzakora cyangwa se dukora nta yindi maji tuzakoresha niyo ngiyo ntabwo tuzagusaba ngo uhajyeho ngo ubyemezo runaka kugira ngo abantu bemere iki n'iki iyo wamagana intambara nayo nibyo bita pressure nayo ni uburyo bwo gushyira igitugu ku bantu ntabwo waba wamagana intambara ngo ujye gushaka n'abandi bantu bashyiraho igitugu ku bantu kugira ngo bakore ibintu amahoro akwiye guturuka mu bushake bw'abantu niho aba n'amahoro arambye aho kwemera amahoro kubera ko babahagarikiye imfashanyo nta muntu n'umwe twumva atakwegerwa ngo aganirizwe bivuga ngo n'abo bantu bafashe intwaro bakarwana ni nabyo tunakora turabegera tukaganira nabo tukabereka aho inyungu zabo nyinshi ziri nabo bakatubaza niba kuko abo tuvuga ko baganira nabo twarababwiye tukabibizeza bitewe n'ibyo batubwiye ariko igihe ibyago bigeze ko abantu bafata intwaro bakarwana ntago tubaheba turakomeza tukabegera tububwira ko haramutse habonetse ubundi buryo mwabwemera bakatubwira bati mukore buramutse bubaye turashaka iki n'iki iyo ugiye kuvugana n'uwo bahanganye uramubwira uti barashaka iki n'iki urabivugaho iki bivuga ngo tugize ibyago intambara ikaba biba ari ibyago ariko nanone ntidushobora guheba ngo tuvuge ngo niyibe ngo izarangire amahoro ntazanwa n'intambara amahoro azanwa n'uko abantu bicaranye turagira ngo tugushimire cyane Jean-Claude Nkubito uri umunyamabanga nshingwabikorwa wa IDPA Initiative pour le Dialogue RP en Afrique turagushimiye cyane rero naho ubutaha tukwifurije weekend nziza twaganiraga uri mu Bubiligi murakoze cyane namwe ku kazi mukora kuko ni nk'uko nabikubwiraga namwe mu buryo muba mukangurira abantu kubana neza mu mahoro